ukaba utemera Imana basi wowe ubwawe wakibereye isomo kavuga tubundi umwuka mpumeka stoke yawo ubaheye atabibona ibaze Satani yaza kuva mu ijuru yaramenye ukuntu bahumekera umuntu mwumwuka ako kantu gafite ako gapassword gafite yakabaye adukoresha icyashaka tubahaye ikaze kuri Josepha TV show nk'ibisanzwe ni wa mukunzi wanyu mukunda cyane wa undo basetsa tukavuga kutuntu n'utundi tugahugurana tukavuga ku ijambo ry'Imana ngarutse mbasaba imbabazi kubera ko twari tumaze iminsi mutambona ni ikibazo cy'ibikoresho nkomeje kubasaba inkunga y'amasengesho kugira ngo turebe ko twabona ibikoresho cyangwa se Imana ice n'izindi nzira runaka kugira ngo turebe yuko twajya tubasha kubageraho buri munsi kubagezaho ikiganiro buri munsi cyangwa niyo byibuze kaba gatatu mu cyumweru byaba byiza kurushaho ndabasuhuje cyane rero bakunzi banjye aho muherereye hose muri Aziya, Australia, Amerika, Canada, Bubirigi ibihugu byinshi bigiye bitandukanye abarundi ndabaramukije cyane abanyamurenge aho muherereye mwese hose ndabasuhuje iburasirazuba iburengerazuba Imana ikomeze kubana namwe suhuje abantu bo mu kibaya cya Bugarama mu karere kose ka Cyangugu ndabasuhuje ndabakunda cyane nsuhuje abantu mu nkunda mukanabinyereka haba mu bikorwa ndetse no mu magambo mukabimbwira mu byandika muri commentaire haba kuri cano yose naba nkoreyeho ikiganiro nanjye ndabakunda message mwandika ndazisoma commentaire zanyu ndazisoma gusa kwa Gerardo ma muri benshi sinabasubiza ngo mbivemo gusa kuri Josepha TV honja ngerageza kubasubiza ndabakunda cyane uyu munsi rero tugize umugisha w'Imana wo guterana namwe Imana ibihererwa icyubahiro kandi nizere ko mutanyanze mwantegereje mujye munga ya gutinda ni mujye munga ya guhera ndabazirikana Imana rero ibaho umugisha ibane natwe reka tubanze twiragize Imana Data wa twese uri mu ijuru Imana ishobora byose Imana y'amahoro Imana ikiranuka Imana ifite imbaraga n'ubushobozi Imana yuje urukundo n'imbabazi aya masaha uyu munota turagushimiye turaguhimbaje tuguhaye icyubahiro ko wemeye kubana natwe ukaturinda ukatugeza kuri itariki ya none Yesu nubihererwa icyubahiro nushimwe aya masaha rero gitare gikomeye tukweretse ikiganiro ngiye gukora ibyo mvuga ntabari nge cyane ko nge nanduye ndu umwana w'umuntu mbasha no kuvuga ibyanduye ariko Kristo reka nkubera impanda maze nawe wivugire mwami Imana ntabari y'imikora ntabari cameraman ntabari kamera ahubwo izina ryawe rihabwe icyubahiro senge yabarwayi bari mu bihugu bitandukanye ku isi yose abari mu bitaro bafite randevu zo kubagwa ababyeyi batwite buri wese ubabaye ku ruhande rwe ubabajwe n'inzara n'ubukene ubabajwe n'ubumayi bo ubabajwe n'amateka mwami muhindurira teka izina ryawe rihabwe icyubahiro ndagushimiye Yesu kubera ko uri umukozi w'umuhanga kandi wumva gusenga kwacu ni mu izina rya Yesu Kristo amen Imana rero nkunda kuvuga ijambo rivuga ngo Imana ni urukundo Imana ni umukozi w'umuhanga Imana yuje impuhwe n'imbabazi nyinshi kubera ko Imana atari urukundo dukora amafuti menshi buri wese azi ingeso ziwe ntago twakiyoberwa ntago twayoberwa amakosa yacu ntago twayoberwa ibyaha byacu ntago twayoberwa amafuti yacu mu byukuri buri wese abazinguye umunsi narariye ubugari n'inyama nawe ejo urabizi nimba warasambanye ejo urabizi nimba waribye ejo urabizi nimba warabeshye urabizi mbese umunyarwanda we yaciye umugani ngo kami ka muntu ni umutima wiwe rero mu byo dukora byose aho tugenda hose nyabune
mujye mwibuka kubanza imbere Imana, imbere na mbere Imana, mujye mubanza imbere Imana mu buzima bwanyu, byutugiye ubwire Imana ngo Mana nkubanje imbere, utashye mbere yo kurira kuri moto cyangwa kwatsa imodoka, ubwire Imana ngo Mana nkubanje imbere. Kubera yuko ari abantu benshi babyuka bafite imishinga, nk'ubushize hari impanuka nabonye nayo imbere ishuri, utuntu twose ngewe tumbere ishuri, nabonye umupapa bamugongera imbere yanjye ahita apfa, imodoka yaramukubise ahita apfa. Ntekereza ku mishinga mfite, ku migambi mfite, ntekereza ukuntu ndi kwifuza kamera, mashini n'ibindi, ndavuga turi ya mupapa buriya nawe yaravuye mu rugo afite imigambi, ari kuvuga ati mfite ideni rya runaka nzaryishyura. Wenda yavuye no mu rugana rwanye n'umugore atonganye n'umugore, ako kanya nawe urabyumva aho ugomba kugira ute kubarizwa. Tujya duhora twiteguye kuko tutazi umunsi cyangwa igihe, urupfu turagendana, impanuka tuba turi kumwe nazo, urupfu rwo rwose rwagushatse ntawe warucikira, uranasitara ukagwa ugahita upfa, unyerera ku makaro muri dushe ugapfa, warubyutse umeze neza nta mutwe nta kibazo. Rero mbere yo kubyuka ku buriri ubanza ushima Imana, uyibwira ati ndagushimiye kuri iki gitondo umpaye, ubihererwe icyubahiro, ukora imirimo yawe yose wabanje kugira ute gushima Imana, uyiragiza n'ayandi masaha ari imbere. Rero mbere na mbere Imana, mujye mukunda gusenga, mwubaha Imana mu byo mukora byose, mwubaha Imana. Ikindi mubane neza n'abantu mu mahoro. Hari abantu busanga bagoranye, hari abantu busanga bagoranye kubana nabo, ugasanga umuntu n'umunyetiku, ni wa muntu ushinzwe kumenya utuntu tw'abantu, ni wa muntu ushinze gutwika gushyushya inkuru. Bibiliya yivuga ngo uzabona ishyano wowe ushyushya inkuru ya mugenzi wawe, uva ku rugo ujya ku rundi, uva ku rugo ujya ku rundi. Izo ntago ari ingeso z'umukristo, ntago ari ingeso z'umwemeramana, z'umuntu wemera Imana. Dukwiye kugira itandukaniro ry'uko wemera Imana. Byibuze mu bantu igihumbi ukabona abantu 600 bakuvuga neza, 400 byibuze aribo bakuvuga nabi. Kubera ko ibaza ukuntu munkunda, ibaza ukuntu mumvuga neza, kuntu mbanezeza mbasetsa mukishima, ariko hakaba hari n'abantu badakunda Jose. Urumva ntabwo wanezeza abantu bose icyarimwe. Hari igihe uba ukunda kwisekera, undakunda guhekenya amenyo, hari igihe uba ukunda guhekenya amenyo, undakunda guseka. Ubwo rero niduhura nkunda guseka yose nkayerekana, ntabwo nakunezeza, birumvikana. Ariko tugerageze mu kazi dukora, kuri kamera uri muvuga, byibuze mu magambo 100 cyangwa 200 ukuremo amagambo 20 yagirira abantu bumva ururimi rwawe umumaro, yagirira abanyarwanda umumaro. Kuri uyu munsi intego y'ikiganiro ni ukubabwira ngo mujye mukorera Imana muyitinya, kandi mugira ute muyubaha, muyihabuka. Ni Imana itinyitse, nubwo ari inyarukundo ariko iratinyitse, nubwo ari inyempuhwe ariko tuyitinye tuyubahe. Umuntu wubaha uranamutinya, ukamwubaha nyine, ukamukorera ikintu cyiza, ukamwubaha, ukamutegurira utuntu twiza. Tuvuga urugero nk'umugabo wanjye, hari ibintu mba numva ntakora kuko mutinya, mwubaha. Mvuga ati Bobo abonye ibi bintu byamubabaza, Bobo yumvishe ndi gutukana ku karubanda byamubabaza, Bobo wabonye nambaye imyenda itampesheje icyubahiro byamubabaza. Nk'uko wubaha umugabo wawe, nk'uko wubaha ababyeyi bawe, gerageza wubaha Imana, uyitinye, uyikorere uyitinye. Erega hari n'abantu njya numva ngo ntibubaha Imana, ntibemera Imana. Ubundi nimba utemera Imana, ukaba utemera Imana, basi wowe ubwawe wakibereye isomo, ukavuga ati ubundi umwuka mpumeka stoke yawo ubahehe. Icyo ni kimwe. De ubundi ko iyo naryamye mba ndiheshye, cya gihe uryamye uri kurota, uri icyangugu kandi umubiri wawe uri Kigali. Reba iyi Imana igutembereza muri Amerika, njye nyankunda kurota ndi muri Canada na Amerika. Reba Imana mujyana muri Canada, umubiri wawe uri mu Rwanda mukagarukana. Birebeho, tekereza kuri ako kantu
reba ukuntu Imana igucunga ninjoro usinziriye wasamye imbeba ntize ngikujye mu kanwa ntize ngikujye mu zuru inzoka ntize ngikujye mu kanwa n'ahandi hose hari imyanya yaca mu gisimba kikakugirira nabi Imana ikakurinda iyo mana koko murumva itariho reba Imana ikuriza umwana mu nda y'umubyeyi nawe ubwiwe atabizi atazi ngo umwana wanjye ngo bakaguru kagiyeho atazi ngo umwana wanjye ngo ubunga akaboko kagiyeho ntabyazi Imana ikuriza umwana uruhinja mu nda ya nyina umuntu akavamwe undi muntu ukabana n'umuntu amezi 9 mubana umugaburira kubyuriyeho umunywesha kubyunyweyeho iyo nta wundi mugabo uri kwisi uretse Imana yonyine nta kindi kintu nta wundi busirozofi buhari bwabasha gukora iki kintu uretse Imana yonyine nta mushinwa wabikora nta muzungu wabikora ibipopi bazabikora n'ibindi ariko guhumekera umwuka mu muntu ntago bizakunda kuko iryo banga satani ntago arifite rero nujya wireba ukibuka ko uri inshuti y'Imana ukibuka ko ariwe watumye satani n'Imana bashwana inshuti yiwe magara umujyenama wiwe bakagupfa wowe wowe bakagupfa bagapfa umubiri wawe umwuka wawe bakawupfa ati atabibona atabibona ibaze satani yaza kuva mu ijuru yaramenye ukuntu bahumekera umuntu umwuka ako kana gafite ako gapassword gafite yakabaye adukoresha icyashaka rero niyo mpamvu mbabwira ngo ntimugatinye iri jambo ntutinye ndi kumwe nawe riri muri bibiliya inshuro 300 ariko ugasanga umuyo uroza guteye ubwoba ejo hazaza haguteye ubwoba ibyo kurya byejo biguteye ubwoba imyambaro yeje guteye ubwoba njyewe ubwanjye ndi somo kuri njyewe ntago narinzi ko nanjye nakambara gutya mu mbona nambaye ntabwo narinzi ko nanjye nasa neza ntago narinzi ko nanjye nakisiga bikemera ntago narinzi ko nakoga bikemera rero bavandimwe banjye nshuti zanjye z'umusaraba dufatanyije urugendo rujya mu ijuru nimujye mufata igihe kinini cyo gutekereza ku mana muyitekereza muvuga ati subundi nimpfa bizagenda tubundi nzajyayo ubundi birashoboka ko wenda baba batubeshya ibi bitabo badusomera ariko se wowe waje ute kwisi wowe uri kwisi gutubundi ese bari yatujyana irusororo nahandi baba bajyahe ko batagaruka nka mama wanjye amazi imyaka myinshi apfuye ntaragaruka ntabwo araza ngo muhereze ku ifiriti nirirwa njyaho icyo kikwiye kukubera icyigisho umubyeyi akunda umwana we agapfa urumva ntabona ubushobozi bwo kumurinda urupfu Imana mureke tuyikorere tuyitinya mureke dusenga Imana tuyitinya ijambo ry'Imana riravuga ngo nkunda bankunda abashakana umwete nibo bazambona rero nimba Imana ibasha gukunda umuntu yikunda ikintu kizakuranga kukunda Imana nuko uzagira urukundo muri wowe gira urukundo kuko ntago uzakunda Imana utareba njyewe Jose unyanga unjajinga unyita amazina n'ibindi uvuga ukuntu ndi mugufi uvuga ukuntu ndi munini uvuga ukuntu ndi inzobe uvuga ukuntu ndi igikara ibyo bintu rwose byari bikwiye ko tugira urukundo kuko Imana yacu ni urukundo mbigishije urukundo mugira urukundo mukunde bagenzi banyu nk'uko mwikunda mukunde inshuti zanyu umuntu nakwereka akagukunda nawe umukunde hari umumama w'inshuti yanjye ngira ujye umbera icyigisho yarambwiye ngo niyo we wamwanga we aragukunda kandi koko nibyo pe aragukunda nuyo wamwereka urwango we aragukunda na yanyigishije irindi somo ku rukundo arima nyigisha gukunda abanzi banjye mu bushuti bwanjye nicyo kintu namukuyeho njyewe nakundaga abantu bankunda ngakunda umuntu make ya unyitaho ubwo umumbwira kankunda buri munsi ariko uwo mu mama w'inshuti yanjye ari kunyigisha gukunda na babandi batankunda ari kunyigisha kwita no kuri babandi batanyitaho ari kunyigisha guha gaciro na babandi batakampa nkabakunda nkabere ku rukundo ijana ku ijana kuko Imana yacu ni urukundo ntabwo uzayikunda utayireba njyewe duhorana ureba tubana mu nzu tubana mu gipangu unyanga Imana rero tugirire neza
mwibuke kuyikorera muyikunda muyitinya. Umuntu ukunda umukorera ibyiza, ntumubabaza, ntumuhemukira, ntumwita amazina, ntumujajinga, ntumuvuga ko Imana yamuremye nabi. Imana ni urukundo, nk'uko tutazi isura yayo tukaba tutazi ubwoko bwayo, wikanga umuntu umujijije ubwoko, wikanga umuntu umujijije uko yaremwe, wikanga umuntu umujijije uko yavutse, aho yavutse, umuryango yavutsemo. Kuko Imana nayo tuvuga, iyi Imana mwirirwa mubwiriza kuma YouTube n'ahandi no mu nsengero, ntabwo tuzi kwisa, my friend, ntabwo tuyizi. Ntituzi nimba ari ingore cyangwa ingabo, ntituzi nimba ari inzobe cyangwa urukara, ntituzi nimba ari umuzungu cyangwa umwirabure. Ibaze rero nimba wanga birabure wazagera mu ijuru ugasanga Imana ari inyirabure, ubwo nawe urumva uzigarukira. Ibaze nimba wanga abantu bagufi twazagera mu ijuru tugasanga Imana ari ngufi, wazigarukira. Twagakwiye gukundana nta kintu na kimwe tugize ute dushingiyeho. Yego, Imana ibahe umugisha. Uyu munsi numvishije dukwiye kuvuga ku rukundo, dukwiye kuvuga gukorera Imana tuyitinya, kuko maze kubona kenshi mu bantu benshi Imana abantu bayivuga ku minwa ariko mu mitima ntayirimo. Ukavuga urukundo ku munwa ukarutwigisha ariko nawe ubwawe utazi gukunda. Tujye twibuka gushyigikirana, nushyigikira nawe uzashyigikirwa, nushyigikira mugenzi wawe nawe bazagushyigikira. Abanyarwanda baravuze ngo akebo kagiwa mugarura. Imana itugirire neza rero, kandi mujye mwibuka kuba mu matorero mukijijwe. Ndirimbira avuga ngo buri muntu mu itorero abuwejejwe muri ryo. Kuguma uri umuririmbyi ukuramwe amada, ukaba uri umuririmbyi usambana, kuko ufite ijwi ryiza tutagutenga, ubeshya itorero kukijijwe, wapfuka bakakubeshya kugiye mu ijoro. Iri jambo muryumve neza, ubeshya itorero kukijijwe, wapfa ryo rikakubeshya kugiye he mu ijuru. Mu itorero cyagiye wapfuye ku murambo wawe, tuhavugira imisango myiza. Tuvuga ko wari umuntu mwiza, Jose twamukundaga, yadusetsaga, yo yari umugira neza, ni umwana mwiza yafashaga. Ariko nyuma yo gufasha Jose akajya gusambana, nyuma yo gufasha Jose akagira ishyari, nyuma Jose yo kubasetsa akumva nta cyiza cyaturuka kuri mugenzi we cyagera kuri mugenzi we. Ndakurahiye Jose, muzamuvugira imisango myiza mu rusengero, ariko nyamara disi roho yiwe izajya gihenomo. Byagakwiye ko ibyiza batuvuga dusa nabyo, kandi tukanabiharanira kuvugwa neza. Kuvugwa neza ni byiza, bihosha uburakari. Rero ujye ukunda umuntu, umukunde, ntumuryarye, umwere kukuri, umubere inshuti nziza, ntukababaze umuntu. Ubwo kubabaza umuntu wagukunze ni bibi. Kuriza umuntu ugusekera wakifuje ko wamusetsa ni bibi. Imana rero ibagirire neza cyane, Imana ibatabare ku bibazo byanyu. Mujye mwirinda ishyari mu mitima, mwirinda ubugome, mwirinda amatiku, nimwirinda amatiku Imana izabagirira neza. Mubane n'abantu bose mu mahoro, mube muri sosiyete neza, muhe Imana umwanya, mwibuke gusenga. Ndabingingira gusenga, mujye mwibuka gusenga mu byo mukora muri titi. Mwibuke gusenga, muhe umwanya Imana, muyishakire umwanya mu byo mukora bigoye bivunanye, muhe Imana umwanya, muyishakire igihe, muyishakire time, Imana muyishakire umwanya, muyishakire, muyigire ya mbere mu buzima bwanyu. Imana mwibuke kuyishima, nikwambika neza Imana wibuke kuyishima, nikugaburira wibuke gushima, n'uryo ugahaga wibuke gushima, kandi wibuke na bamwe bashonje. Ntimukirundanyirizeho ibintu, ntimukirundanyirizeho ibintu ngo mwumve yuko ngo biriya byaba ibyawe na biriya na biriya. Uturanye n'abantu runaka bagize ute bashonje. Rero ndabinginga cyane, uru rukundo tuvuga, iyi Imana tuvuga, mureka duse nayo, tugira ubwiza nk'ubw'Imana. Uguhungiye agusange hihumure, ubihumure ku bantu benshi, ubu umumaro mu bantu benshi, ubu Imana igukoresha iby'ubutwari mu gihe nk'iki mu bantu benshi. Umukene nakugera hashonje agusonzokereho, umuntu wambaye ubusa nakugeraho wowe warambaye umwambike, uwishwe n'imbeho umumara imbeho bene data. Na rimwe iyera yahera izigera ita.
fata imyambaro ngiyimanure yigusangishe kuburiri nubyuka mu gitondo imbere y'igitanda cyawe usanga imyenda yaje hoya imana ikoresha abantu gutya sa ni imana iba yakoresheje abantu gutya nambaye n'abantu imana iba yakoresheje gutyo wambaye n'abantu imana iba yakoresheje gutyo wariye n'abantu imana iba yakoresheje bamwira bakoresha abobosi bacu bakaduhutuzi ntibatwirukane mu mirimo abandi kabadukundisha abandi mukareba cano zabo zikagera igihe cyo kurebwa ndakubwiye ngo ntacyo wageraho imana itakoresheje iki umuntu ubaho umuntu kandi umukunde ukunda umuntu kuko nta na rimwe imana izigera imanura amafaranga ngiyate mu nzuru uri kugenda aho ya nta mvura y'amafaranga ndabona yaguye ntago ura ibuye rirahinduka amafaranga hoya ntago ibyatsi birahinduka amafaranga ava mu bantu ubuntu butuzanira abantu bakatuzanira ibintu nimugira ubuntu nimugira imitima ya kimuntu nimugira imitima ya kimuntu imana izakuhereza nibintu izaguha abantu baguha ibintu kandi abantu nani bo bakora ibintu ushobora kugira imirima myinshi nta bantu ukabura bayihinga ushobora kugira amaduka menshi nta bantu ukabura bagushorera kugurira ushobora kugira abana benshi nta bantu ukabura aho biga mwige kubana n'abantu neza mu mahoro mwige kubana n'abantu mwige kubana na bagenzi banyu mwige kuba muri societe mwirinde amatiku mwirinde umuntu nakuvuga nabo umuvuge neza hari abantu twabanye banyangaga wenda sinzi nimba ibiganiro byanjye bajya babikurikirana noneho bakambabaza nkabagirira neza nkabasekera ngo kiriya kintu ngo gihora giseka ngo nikinababara ngo nta n'ikintu wagikorera ngo kibabare urumva ako kantu no guseka byonyine bikabarya rero ndabinginze mwige kubana neza n'abantu mu mahoro mubane n'abantu abaciriritse abakomeye aboroheje hari nk'abagore usanga ari umukire akavuga ngo nguriya muntu ngo kuko ari umukene ntabwo twaba inshuti ngo ntiyansura umva nkubwire njyewe Joseph mfite intebe nziza kuzi wowe nkicara mu ntebe zawe nta gishya kirimo ari kuriya mukene uriya utagira n'agasonga bugari aje akicara mu ntebe yawe uri udaheruka kurya ku nyama nge inyama nkazihaga kuzi wa ukangaburira inyama nta gitangaza kuko ni inshyika n'ubundi wanjye ndazirya ahubwo uriya muntu utayiheruka uriya muntu urya inyama rimwe kuri bonane aji wa ukamukarabya ukamuha ubugari n'inyama akarya agahaga yajya agenda kuvuga neza yajya agenda kwirahira wowe ukumva kuzabana n'abantu batunze amamodoka muri mu rwego rumwe hoya hari igihe uzamutabaza yagiye Dubai hari igihe uzamukenera yagiye mu Bushinwa kurangura bigasaba ko Jose ariwe uri bukenere wa wundi udafite imodoka wa muturanyi wawe hari umupapa twaturanye iyo habaga ikiriyo muri karitiye yatangaga amafaranga ku kiriyo noneho mu gutanga amafaranga ku kiriyo nawe aza kugira ute kugira ikiriyo umugore wiwe arapfa apfuye nawe abaturage bamuha amafaranga ntibajyayo abura umuntu n'umwe iwiwe amafaranga ni meza Imana yaduhe ariko ntaga amafaranga kemura ibintu byose mujye mumenya ukuntu muyabamo hari abantu basenga Imana bakennye Imana yabagirira neza bakazamura amazuru bagashinga amajosi bakigira ibidahangarwa ubwibone bukabarenga ukumva ko umuntu utamesha ari ubugoryi bwe kandi yabuze isabune my friend aho kumuvuga no kumwandagaza nyemerera ukora aka kantu muhe igihumbi kimwe cyonyine uraza kujya muri resitora ugura ibiryo by'ibihumbi 20 ubirye ntubimare mu gihe wari kumuha igihumbi ejo mukazahura yameshe niyo utakimuha mugurira isabune kuri botiki uyimuhereze agende afure ejo muzahura yafuze urumva ntabwo kumunena no kumwinuka ari wo muti w'ikibazo umuntu aje kugusaba none impamvu agusaba nuko adafite wibimugayira wowe hari ikimana yaguhaye imana ibishimirwe ko wowe mu gihe nk'icyo ufite icyo gutanga imana ibishimirwe ko wowe ufite abantu baza kugusaba impamvu uri gusabwa nuko babonye ko hari icyo bakubonamo
ari cyakubonekaho rero mwikinubira abagenzi banyu mwikumva yuko kuba Imana harahi kugejeje ari ubwenge bwawe hoya wafungura shop hakabura umuntu numwe uyinjira amatari Imana wafungura company ntitera imbere igahomba atari Imana wagura imodoka igashya atari Imana wagura inzi gashya cyangwa igahirima atari Imana wagura imyenda bakayiba atari Imana ibintu byose mugezeho mujye mwibuka gushima kandi mubibanemo neza n'abagenzi banyu icyo mufite mwibuke gushima kandi mucyubahemo n'abagenzi banyu nukirate ku muntu ngo bitewe nuko ngo uri ku rwego runaka hoya nta hantu na hamwe Imana itagukura nta nahita kugeza uyu uri gusuzugura ejo azagucaho azakurengaho uyu uri kwinuba ejo azagucaho azakurengaho mwige kubana n'abantu bose mu mahoro Imana itugirire neza cyane reka tugane ku musozo mbibutsa gusenga ku manywa ndetse na nijoro cyane ko tugeze mu bihe bigoye Pahuro yahanuye umwana arira nyina ntiyumve umuntu ataka umubyeyi we ntagira icyamumarira inshuti turyaryanye abantu batubeshye ubushuti bitewe n'ibyo baducunzeho umuntu akakubwira ko agukunda bitewe na porofa gukeneyeho umuntu akakubwira ko agukunda bitewe n'icyo agiye kugusabaho ya twige kubana neza n'abantu twirinde ubujyajya n'ubugegera n'ubucakura nje ibintu by'ubucakura simbikunda ugasanga umuntu afite amagambo y'ubucakura mwe mukayita amagambo y'ubwenge kandi ari amagambo y'ubucakura n'ubwenge bwo kugira ngo akwa kutwa ufite urumva ngwengo uriya muntu n'umuhanga akavuga ibintu hoya ubuhanga nubwima imana niyitanga ubwenge imana niyitanga ubwenge banza umenye ngo uyu muntu uri kuvuga aya magambo ese koko yubaha imana kwera ku imana se kumuriho ingeso ze akora se zimuriho ugasanga umuntu numukozi w'imana yagiye abyaragura mu gasoze ugasanga umuntu avuga imana zikubwiriza pe ntagabizi ntago afite umwuka wo kubwiriza ahubwo ni maîtrise iri muriwe abimaze mu gihe kinini yarabimenyereye mwuka w'imana yigendeye kera yarametrije mu kubwiriza yarametrije mu kuvuga ubutumwa yarametrije mu gusobanura amagambo no kuyatondekana neza ku mustari no kuyaha inyito nziza ntabwo afite umwuka w'imana wo kubwira abantu ibyururutse imitima kuko nimba ubwiriza ku cyumweru kuwa mbere tugahurira mu kabari uri kunywa inzoga kuwa mbere tugahurira ahantu muri roje uri gusambana ntabwo ufite umwuka w'Imana wo kubwiriza uri umuhanuzi w'ibinyoma uri umubeshyi Imana izaguhana Imana izakubaza abantu uyobora inzira kandi z'ibyo udakora iri jambo ngo murebe ibyo nkora nimwumve ibyo mwumve ibyo mvuga ntimurebe ibyo nkora ntimurebe ibyo nkora nge nago njya ndigenderaho ngomba gukizwa ngakirizwa n'abandi ngomba gukizwa ngakirizwa n'abandi babona ko bidashoboka ni gute umuntu akizwa ntaci inyuma y'umugabo we birashoboka ni gute umuntu akizwa ntaci inyuma y'umugabo we y'umugore we birashoboka ni gute umuntu acuruza ntiyibe kumunzani birashoboka abubaha imana bagakora ibyo gukiranuka ingororano zabo nubukire icyubahiro ndetse n'iki n'ubugingo rero ndabinginze bene data mukomeze gukiranuka mukomeze inzira mwatangiye mukunda imana kandi muyikundisha imitima yanyu mwubaha abantu umutoya ndetse n'umukuru muzagera kure ibyo wageraho byose nzi umugore wacuruzaga iwacu mu Bugarama afite shop nziza cyane y'imyenda wajyamo kugugurira kumugurira uru mukene akakubwira ngo shinguka hejuru ngo niyo myate yawe ngo urabona hano muri shop yanjye harimo umwenda yarakenye uyu munsi yirigwa hingira abantu kubera iki imana yaramuzamuye gatoya ahita agira ngo yagezeyo imana hari ukuni gusomya wowe ukagira ngo wanyweye wijuse wahaze kandi byari bikwiye ko ugutagura ukagenza buhoro ukagumuka yishyeshenga ukagumuka yitereta ikazaguhereza n'impamba yejo hazaza imana itugirire neza rero imana ibaho umugisha ku bantu mwese tubanye muri iki kiganiro imana ikomeze
kutwitaho ndabingingira gukora subscribe ariko nani mpamvu yo kubinginga ni inshingano zanyu nimba munkunda mubinyereke mu bikorwa byanyu nimba munkunda ni musharinga ibiganiro byanjye cano yange imenyekane nange mpembwe nje ndeka kujya mbabwira ati shamwampaye isabune yo kufura shamwampaye ko none ryanze gucya ahubwo nange mujye mumpamagara ndi kugira ute ndi kubahereza imana ibaho umugisha rero ndabakunda cyane dushimiye abantu mukomeje gukora subscribe kandi no gukora share na comment mujya mubinyereka rwose mugashyira status zanyu imana ibaho umugisha mureke dusenga imana turagushimiye mwami imana turaguhimbaje dushimye neza n'urukundo rwawe dushimye kugira neza kwawe uri imana y'amahoro uri imana ikiranuka uri imana ishoboye ibintu byose ntabwo ujye uburu kugira urihagije uri data wa twese mwiza gushimiye ku magambo yose mvugiye kuri iyi kamera nyemerera gira hakura abantu yibutsa abantu urukundo yibutsa abantu kubana n'abantu bose mu mahoro yibutsa abantu gukundana yibutsa abantu kubahana mwami byibuze muri aya magambo mvuze mu bantu mwami igihumbi cyangwa 500 bazandeba bitewe n'umugisha w'abazareba iki kiganiro nzaba ngize azatabara imitima ya bamwe ntazaca mu gutwi ngatserukire mukundi sabiye kameramanu umugisha mwami imana ufashije muri aka kanya umuhumugisha ni mu izina rya Yesu Kristo amena.